Muraho, ndabasuje mu minsi, inshuti z'akadasohoka za Pona Media Rwanda. Imana nikomeze ibarinde intambara, inzira nitwe ab'agaciro inshiri kwa mukurikira Pona Media Rwanda. Muragarura amata kuri twe. Intego yacu nka Pona Media Rwanda ni ugusobanura ibyasomwe, bakabajijura mukava mu rujijo, twifashishije ikigakirabumenyi byasizwe n'abahanga n'impuzamumenyi rusange. Teguriwe mukamugiye kugezwaho nanjye Yapteta, ku bufatanye na Kubw'Imana. Ikaze agatebe muganirize, mubwire ibyo amatwi yawe atigeze kumva bijyanye n'ibyaranze icyamamare, ikirangire, umwe mu bubashywe mu isi uyu munsi wa none. Uyu ni umuhanga, baramuzi, afatwa nka sekuru wa sinema, by'umwihariko mu bijyanye n'imikino njyarugamba, cyane cyane muri kung fu. Nta wundi, akomoka hariya ku mugabane wa Aziya, mu gihugu cy'Ubushinwa. Amazina ye yose ni Jackie Chan. Jackie Chan, izina rica akarongo. Jackie Chan ubundi busanzwe uyu ni umukinnyi mpuzamahanga, akaba n'umuyobozi wa filime wamamaye ku rwego rw'isi. Mu busanzwe uyu mukinnyi yabonye izuba ku itariki 7 Mata, umwaka w'1990, avukira mu cyahoze ari British Hong Kong, ubundi ni hariya muri Aziya. Icyo gihe avuka yitwaga Chan Kong Sang. Avuka ku babyeyi be Charles ndetse na Lily Chan. Bari igihe cy'intambara, Chinese Civil War, intambara basomye amateka murayizi, nayo turimo turayitegura, muzayimenyaho byinshi mutamenye. Amazina y'ababyeyi be yagiye ahindagurika kubera ko bari intasi. Icyo gihe bari bamani, yaba nyina na se, aba bari intasi zikomeye muri icyo gihe, kubera ko iki gihe, nk'uko mbikomoje haruguru, muri Chinese Civil War hari harimo imyivumbagatanyo ishingiye kuri communisme na capitalisme. Ibi rero, kubera ko guverinoma ya capitalisme yari isa naho yatsinzwe cyangwa se yaganjwe na communisme, barahunze. Nk'uko bigenda urugamba, uwatsinze niwe wifu, asa naho nta jambo bari bagira. Urugero, ahagana mu mwaka w'1937, se wa Jackie Chan, ubusanzwe amazina nyakuri ni Fang Lao Dong, yari maneko, yaje guhunga yanga ko yafatwa agafungwa na guverinoma ya gikomunisme, yari leta y'abakomunisite. Maze guhunga yahise ahindura izina Tafang Ho To Chan kubera ubuzima bw'ababyeyi be. Rero ubuzima bw'abantu, birumvikana ko Jackie Chan mu buto bwe ubuzima ntibwari bumeze, ntabwo yari umwana wishimye. Kurumva tubuze kubona hasi, uyu mwana yaje gutabwa imyaka 7. Si ukumuta, ahubwo baje kumusiga muri Hong Kong, baza guhunga baramusiga. Jackie Chan yakuze aba mu kigo cyacumbikiraga abanyeshuri, kubera ko ababyeyi be bamusize Hong Kong afite imyaka 7 gusa y'amavuko, ubwo bari bahunze ubutegetsi bw'abakomunisme. Ababyeyi baje gutura muri Australia, aho bakoreraga ambasade ya Amerika. Ababyeyi be bahigwaga bukware, niyo mpamvu bahisemo guhunga. Ndetse icyo gihe bashinjwaga ibyaha bitandukanye, ariko bifitanye isano no kuba ba maneko cyangwa se kuba intasi. Bimwe muri ibyo byaha harimo ubugizi bwa nabi, gukora ibikorwa bitemewe. Ndetse na nyina wa Jackie Chan mu gihe cyashize yari yarafashwe yinjiza amagi. Ibi byari ibintu bikomeye cyane byari byo kumuca, nubwo byari bigoye. Wenda ikirangirire muri filime, Jackie Chan yatangiye amashuri abanza muri Naua Primary School yahariya muri Hong Kong Island. Mwaka wa mbere yarawutsinzwe bikomeye, kubera ubuzima yari abayemo ntibyamwemereraga kuba umwana w'umuhanga mu ishuri. Ibi ababyeyi be baje kubona ntacyo yibwira bijyanye n'ishuri cyangwa se no biri kure ya hafi ya ntabyo. Ababyeyi be bahisemo gufata undi mwanzuro usa naho utoroshye, ariko nanone uyu mwanzuro ababyeyi be bafashe niwo waje guhindura Jackie Chan cyari cy'uyu munsi wa none. Bahisemo kurimukuramo. Mu mwaka w'1960, Jackie Chan yaje koherezwa mu Bushinwa kujya kwiga ibijyanye n'ubuhanzi n'ubugeni n'imikino njyarugamba. Aha ni martial arts, kung fu, ndetse n'ibindi byinshi cyane bitandukanye, judo n'ibindi. Ni kwa kundi ababyeyi ahangaha babona byakunaniye ibyo mu ishuri, bati ntave kujya kwiga ibya kung fu n'imyiyerekano, ntawamenya. Bya bindi batavuga ngo akananiranye batega iminsi. Icyo gihe yigaga Peking Opera School, aho yigaga ibijyanye n'irwanire, martial art. Iri shuri ryayoborwaga na Master Eugene Wen. Ibiryo byaramuko yaje kwitoza amanywa nijoro kuba n'umuhanga mu mikino njyarugamba. Baza no kumuha akabyiniro ka Yuen Lo, izina bari kumuha bagamije icyubahiro master we cyangwa se Sifu, umutoza wamutoza. Hano yaje kuba inshuti ikomeye n'abanyeshuri biganaga barimo Sammo Hung, Yuen Biao. Abo murabaza, filime bakinanye se bari kumwe bitaga Wilson Mills, murabizi. Sizi gusa kinanye n'izindi filime zitandukanye za Eastern Condors. Aba banyeshuri bari kumwe na Jackie Chan, Sammo Hung, Yuen Biao, nyuma y'igihe baje gutsinda itsinda baryita Three Brothers. cyangwa se abavandimwe batatu, cyangwa se Three Dragons. Iri tsinda ryaramenyekanye cyane, ribabera inzira yo kwinjira muri sinema. Nyuma Sammo Hung bagize amahirwe yo kwitoza Hapkido, ubu nabwo mu bwoko bw'imirwanire, batozwa na Jean Harry Kin, bituma Chan, ariwe Jackie Chan, ahabonera umukandara muri iyo mirwanire y'Abanyakoreya. Ndetse ntihagarariye aho ngaho, yarakomeje komeza kwitoza toza muri kung fu, iyo ni imirwanire y'Abashinwa, yitoza n'indi mikino irimo karate, taekwondo ndetse na Jeet Kune Do. Ibi rero byamufashije gukundwa no gukenerwa cyane mu ruhando rwa sinema, amuhira ahinduka umukinnyi, abuhanditsi, umuyobozi wa filime, aho yakundirwaga cyane cyane imyiboronyo ye, gusetsa n'ibindi bitandukanye. Ni umunyabigwi umaze kugaragara muri filime nyinshi cyane agira ingano, yanatwaye ibihembo bitandukanye, ukunzwe cyane mu mafilime atandukanye nka Karate Kid, iri murabizi, niyo yakinanye ari kumwe na Jaden Smith. Uyu ni umuhungu wa Will Smith, ikirangirire nayo muri sinema y'Abanyamerika, United States of America. Harimo filime nka Shanghai Express, Spy Next Door, Project A n'izindi nyinshi zitandukanye. Jackie Chan ni umwe mu bakinnyi bakunzwe kubera gukina filime zisekeje, agakora n'ibintu bikomeye nko gusimbuka kuri etaje, gusimbuka mu modoka iri kugenda, ibyo abantu benshi nubwo igihe yanabikoraga ariko yabikomerekeragamo bikomeye, akagezwa n'ubwo ajyanwa kwa muganga cyangwa se mu bitaro. Urugero nko mu mwaka w'1986, ubwo yakinaga filime yitwa Arm of God, yavuye mu giti maze akubita umutwe ku rutare, akomereka bikomeye, byamuviriyemo gushyirwamo icyuma gihoraho gifite ubunini bungana na 1/4 cy'agahanga ke. Uru ni uruhanga rwe, ni igikomere. Rimwe na rimwe iyo akora ibiganiro akunda kucyerekana, akacyereka abantu, yacyerekana kuri televiziyo abantu bose babireba. Kugeza ubu rero Jackie Chan, umukinnyi ntasimburwa, bye ntabwo bishidikanywaho mu byamamare, umwe mu bantu bakomeye cyane ku isi, bubashywe kandi bafite runini y'Ubushinwa cyane cyane ku isi, aho yagiye atumirwa mu marushanwa agiye atandukanye, kandi uyu mugabo akaba yaregukanye n'ibihembo bigiye binatandukanye. Uyu mugabo ukiri mu mwuga wa sinema, abenshi mu batangiye gukina na sinema babivuyemo, ariko akunda kubazwa impamvu atava muri sinema. Uyu mugabo we yashubije abantu ababwira ko "Inzozi zanjye ni izo gukomeza gukina filime cyangwa se kuguma muri sinema kugeza igihe umubiri wanjye uzambwira uti rekeraho." Uyu mugabo kandi yaravuze: "Iteka ryose ubuzima buzahora budukubita hasi, gusa guhaguruka no kuguma hasi byo biri mu mahitamo yacu." Iki ni igice cya mbere cyerekeranye n'ubuzima bwa Jackie Chan, gusa aka ni agatonyanga mukaba muhishiwe byinshi ku bijyanye n'ubuzima bw'iki cyamamare kikiri mu mwuga wa sinema, umwe mu bubashywe ku isi. Njye na Rakteta.